Genocide itangiye gukorwa, afandi yahamagaye amahanga aratabaza, tabari mutabari. Abagerageje kuza basize abantu Ndera hariya, basiga abantu Kicukiro, bikorera bene wabo, bikorera ibibwana by'imbwa n'ibindi, basiga abantu. Tujye twibaza ikintu kimwe, Habyarimana ko yari perezida wa Repubulika y'u Rwanda, aba banyarwanda yarabereye umuyobozi, bazize iki? Birumvikana iyo ushaka kubabaza umwanzi, ushaka hari umutima. Genocide itangiye gukorwa, afandi yahamagaye amahanga aratabaza, tabari mutabari. Mahanga avunira ibiti mu matwi. Isi murayizi irakomeye. Mubona avuze batabaye imbere, batabaye u Rwanda icyo gihe, sinavuze Abafaransa bari barimo, Ababiligi ngira ngo barimo basohoka, kuko intambara twarwanaga hariya cyane abantu bakoreshaga imbunda twakwita za karahutaka bari Abafaransa. Ariko muri genocide baranaje, murabizi ko baje muri zone turukwazo. Niyo bahaguruka gusa bagatanga ubutumwa, bakohereza ingabo zabo, bakohereza indege ebyiri gusa, byarashobokaga ko genocide itaba 100%. Ayo mahanga yatabajwe, abagerageje kuza basize abantu Ndera hariya, basiga abantu Kicukiro, bikorera bene wabo, bikorera ibibwana by'imbwa n'ibindi, basiga abantu. Iyo tuvuga ni ibintu biri on record. Ababyeyi bahagaze imbere y'ibyitwa ngo n'umuryango mpuzamahanga batabaza bati muragiye, baratumaze, barabisha abo bantu bose, barashize. Tariki 7 afande afata icyemezo, ahamagara abayobozi b'ingabo za RPA, agaba urugamba kugira ngo duhagarike genocide yakorerwaga Abatutsi. Abateguye genocide bari barayiteguye neza, hari ingabo zihagije n'izindi nzego z'umutekano, ariko hejuru y'ingabo bari bararikurutinze intera hamwe zihagije, zifite n'ibikoresho bihagije, zahawe n'ubumenyi mu buryo bwo kwica. RPA mu guhagarika genocide, birumvikana ko ingabo za RPA n'inyeshyamba zari nkeya, ibikoresho twari dufite byari bikeya, ariko ubwo buryo butoya afandi yabukoresheje uko bishoboka kose kugira ngo harokorwa Abanyarwanda. Birumvikana iyo ushaka kubabaza umwanzi, ushaka hari umutima. Ubu twese ko turi aha ngaha, umutima uhagaze biba birangiye. Ushaka rero hari umutima ukaba ariho ubabaza. Yagabye ibitero, navuga ko ari mu bice bitatu. Bataye 3 zihabwa misiyo kuva Butaro, Miyove, Kyondo. Ubwo bazi ibyo bice murahumva, ibirometero byinshi kuva hano, kugira ngo zize zihuta. Kandi umwanzi kuva Kyondo, ubu ni mu karere ka Nyagatare, ukava Miyove muri Gicumbi, na Butaro igice kimwe kiri muri Gicumbi, ikindi gice kiri muri Musanze. Kuva aho kugera Kigali harimo pozisiyo zikomeye cyane z'abasirikare b'u Rwanda icyo gihe, ushyizemo opsi Byumba na opsi Ruhengeri na opsi Mutara. Izo ngabo zahawe mission kutarwana hagati aho ngaho, umwanzi mu musigi inyuma, mwebwe mukomeze mujye Kigali. Birumvikana ko izi ngabo kugira ngo zizi Kigali, wa mutima nababwiraga ko ari ukugira ngo umwanzi hano Kigali ariho hari presidency, ariho hari etat majoro, ariho hari radio, ibyo bintu byose biparalizingwe
kugira ngo umwanzi abure uburyo bwo gukomeza kwica uko yabishakaga. Arongera mu gice cy'Iburasirazuba afata izindi ngabo zica mu gice cy'Iburasirazuba kuzamanuka zigana mu majyepfo. Afata izindi kujya mu gice cyo mu majyaruguru, Ruhengeri zikagaruka mu gice cya Gisenyi icyo gihe. Iyo mission ntabwo yari yoroshye. Mu cyifuzo cya Fande, mu cyifuzo cya RPA, twifuza kurokora abantu benshi uko bishobotse, ariko kubera imbaraga z'umwanzi yari yaragennye mbere hose, ntabwo byadukundiye ko byari bikwiye. Birakorwa izo ngabo mu minsi 3 zavuye i Kigali, zari zageze hano mu mujyi wa Kigali. Nako zari zavuye muri icyo gice cya Byumba, zari zageze hano mu mujyi wa Kigali. N'izindi nazo uko nababwiye uko zagiye za advancinga, nazo zigenda zigera muri ibyo bice. Nguko uko urugamba rero rwashoboroshe kugira bake barokoka bashobotse. Iyo biza gukunda zikaba ari ingabo zihagije, twajya kurokora benshi, ariko ntabwo byakunze. Abarokotse rero bakeye. Uru rugamba tariki 7 Fande afata icyemezo, ahamagara abayobozi b'ingabo za RPA, agaba urugamba kugira ngo duhagarike genocide yakorerwaga Abatutsi. Abateguye genocide bari barayiteguye neza, hari ingabo zihagije n'izindi nzego z'umutekano, ariko hejuru y'ingabo bari bararikurutinze intera hamwe zihagije, zifite n'ibikoresho bihagije, zahawe n'ubumenyi mu buryo bwo kwica. RPA mu guhagarika genocide, birumvikana ko ingabo za RPA n'inyeshyamba zari nkeya, ibikoresho twari dufite byari bikeya, ariko ubwo buryo butoya Fande yabukoresheje uko bishoboka kose kugira ngo harokorwa Abanyarwanda. Ubu twese ko turi aha ngaha, umutima uhagaze biba birangiye. Ushaka rero hari umutima ukaba ariho ubabaza. Yagabye ibitero, navuga ko ari mu bice 3. Bataye 3 zihabwa misiyo kuva Butaro, Miyove, Kyondo. Ubwo bazi ibyo bice murahumva. Ibirometero byinshi kuva hano, kugira ngo zize zihuta, kandi umwanzi kuva Kyondo, ubu ni mu karere ka Nyagatare, ukava Miyove muri Gicumbi, na Butaro igice kimwe kiri muri Gicumbi, ikindi gice kiri muri Musanze. Kuva aho kugera Kigali harimo pozisiyo zikomeye cyane z'abasirikare b'u Rwanda icyo gihe. Ushizemo opsi Byumba na opsi Ruhengeri na opsi Mutara. Izo ngabo zahawe mission kutarwana hagati aho ngaho. Mwanzi mu musigi inyuma, mwebwe mukomeze mujye Kigali. Birumvikana ko izi ngabo kugira ngo zizi Kigali, wa mutima nababwiraga kwari ukugira ngo umwanzi hano Kigali ariho hari presidency, ariho hari etat major, ariho hari radio, ibyo bintu byose biparalysingwe kugira ngo umwanzi abure uburyo bwo gukomeza kwica uko yabishakaga. Arongera mu gice cy'Iburasirazuba afata izindi ngabo zica mu gice cy'Iburasirazuba kuzamanuka zigana mu majyepfo. Afata izindi kujya mu gice cyo mu majyaruguru, Ruhengeri zikagaruka mu gice cya Gisenyi icyo gihe. Iyo mission ntabwo yari yoroshye. Mu cyifuzo cya Fande, mu cyifuzo cya RPA, twifuza kurokora abantu benshi uko bishobotse, ariko kubera imbaraga z'umwanzi yari yaragennye mbere hose, ntabwo byadukundiye ko byari bikwiye. Birakorwa izo ngabo mu minsi 3 zavuye i Kigali, zari zageze hano mu mujyi wa Kigali. Nako zari zavuye muri icyo gice cya Byumba, zari zageze hano mu mujyi wa Kigali. N'izindi nazo uko nababwiye uko zagiye
za advancinga nazo zigenda zigera muri ibyo bice. Nguko uko urugamba rero rwashoboroshe kugira bake barokoka bashobotse. Iyo biza gukunda zikaba ari ingabo zihagije twajya kurokora benshi, ariko ntabwo byakunze. Abarokotse rero bakeye, uru rugamba rwo kubohora rwo guhagarika genocide rurimo ibintu bikomeye. Cyamumva abantu bavuga double genocide n'abarokoye, noneho hasiga abandi bahimbye ngo RPN yarokoye batutsi. Ibyo bigambo byose by'ingenga bitekerezo byo gupfobya byose. Genocide yakozwe na leta yari iriho ya Habyarimana na Sindika ubwabo, ku mugaragaro bayikora ku manywa. Genocide yahagaritswe na RPF ku manywa, nta wundi wayihagaritse. Ntabwo ari abadusakuriza kubera ko bategeka isi, ntabwo ari abangaba badukikije kubera ko uyu munsi bafite interahamwe bashyize mu gituza bonsa, ariko wonse interahamwe wese azibonera. Urwo rugamba rero ntabwo rwari rworoshye, rwari rukomeye cyane. Tukunze kubivuga mu biganiro nk'ibi ngibi iyo tubivuga. Njya nibuka tugeze Kiramuruzi, amakuru araza ko Rwamagana batangiye kumara abantu kandi bimeze nabi cyane. Harabambye, hari ingabo nyinshi ziri imbere aho ngaho, hari intera hamwe, hari teri tutazi. Ariko mu mabwiriza fandi yaduhaye aratubwira ati batayo nari nyobo niyo leta Kano bagira yarayoboye, mukoresha ibikoresho byo mufite. Twari dufite imbunda yitwa Katyusha, turagenda tuyishinga ahantu tugapfa kurasa Rwamagana. Nyamona abantu batanga ubuhamya ko iyo mbunda ifite abantu benshi yakijije. Ibikombara bitangiye kugwa Rwamagana, intera hamwe kugira ngo zongere concentrating kwica abantu, zagize ubwoba zitangira kugira zite kwiruka, abantu barakira. Urwo ni urugero rworoshye. Turi aho ngaho Kiramuruzi, mu gitondo cyaho tugeze Gahini, misiyo twahawe no gukomeza za Kayonza tukajya Kibungo. Umuntu araza atabaza ati nimutabare abatutsi bose bahungiye muri paruwasi yitwa, ubwo ndavuga igice gihe naciyemo, ubwo n'abagenzi bacu hari abandi baciye naho hari hakomeye hatyo, barimo kwicwa Karubamba. Ubwo tuba tuhagaritse kujya Kayonza, tubanza kujya Karubamba. Igihe cyose uko wahagarikagaho gatoya, ubwo iyo uhagaritse abantu imbere barashira. Nuhagaritse kubera ubushake, ahubwo uhagaritse kubera ubushobozi bukubanye butoya, kandi ugomba gutabara. Kugera Karubamba hari abantu bajya bakina n'amateka y'u Rwanda. Hari abantu bajya bakina n'amateka. Kugera Karubamba ya 1994, niba ari mu matariki nka 13 cyangwa 8 aho ngaho, byari bindi byari bisazi. Njya mbwira abantu, aba bazungu hari ubwo bitetesha. Nigeze kubona ingabo z'Abanyamerika zagiye kurwana muri Iraq, zigarutse zose ngo barahahamutse bagera depression, babatwara ahantu ngo kujya kubondora no kongera ngo batungane. Hako njya nibaza impamvu tudasara, njya nibaza impamvu tutasaze. Tukaba turi abantu tugenda. Impamvu mbivuga niyo shusho ya Karubamba twabonye icyo gihe. N'ahandi hose, kugira ngo mine kiganiro nahawe gutanga. Aho twacaga hose, hano mu Burasirazuba ahantu hitwa Rukumberi, abantu bakagenda bakagota abandi bakabatwara bakabashyira mu gifunzo, bakica kuva mu gitondo bukira, bakica kuva mu gitondo bukira, bakica bakajya bacyurwa nijoro. Ntubasha kubageraho kandi abantu barahari.
ndibuka turi aho ngaho Rukumberi, ingabo zacu ziri Ririma, hano kuri prison ya Ririma. Yabaga ngombwa ko afande ukuntu yayoboraga urugamba, ahabaga hakomeye cyane, yakuragayo bamwe akabaganisha ahandi. Ubwo abari Ririma abagarura mu mujyi kugira ngo baze hano za Kicukiro cyangwa Gikondo. Ririma hasigara abasirikare nka 30. Turi aho ngaho turi Rukumberi, tubona abasirikare 30. Ku maradiyo y'umwanzi twumvagiye kubateza batayo imwe n'igice. Hari abasirikare 30. Tubareba kuri prison uko babarasa. Hagati yacu n'abo basirikare harimo Lek Mugesera. Muri bubone uko wambuka aho hantu. Gashora turarwana, Gako yafunze. Biragusaba ko kugira ngo wongere uze Ririma, urava Ririma uce Kibungo, ugaruke uze Kabuga, ufate uyu muhanda ujya Kabukubo. Turabikora mu gihe gito, byose ibyo ngibyo birakorwa. Yakubaha mushyitsi mukuru rero, urugamba rwo guhagarika genocide yakorewe Abatutsi kuruvuga mu minota 30 ni ikintu gikomeye. Ariko icyo nasoreza kuri uru rugamba, genocide yakozwe n'ubuyobozi bwariho. Genocide ihagarikwa n'ubuyobozi bwa RPF. Nyuma y'urwo rugamba rero rwo guhagarika genocide, ibyakurikiyeho rero nabyo ntabwo byari byoroshye. Duhagaritse genocide, miryango, abavandimwe, inshuti barashize, abana babo bari ku rugamba. Tujye twicara hanga dutekereze. Mfite imbunda, mfite amasaso amagije, sanze data na mama n'umuryango wanjye wose mwawumaze, kandi abawishe ndabareba. Ariko hakaba ikintu kinzirika amaboko kimbuza kuvuga ngo nanjye reka nihore. Reka iyo abantu bamaze kugira mu buzima bundi bugize baribagirwa. Icyo kintu sinzi impamvu abantu bakibagirwa. Njye numva bamwe hano baba hanze aho bavuga ubusa. Avuganaga na Geno Murenzi, ari umuntu witwa Habyarimana wahoze ayobora, yabayeho ministry wa defense. Habyarimana mugenzi we yaramufunze, amushyira muri prison amuhezamo. RPA iramurokora mu barokotse, arahunga aragaruka, ashyirwa muri parlement, ashyirwa mu bintu byose, kugera no ku rwego rwa ministry, rwego rukuru rungana rutyo, wa minister wa defense. Uyu munsi nujya ku maradiyo akavuga ko RPA yamaze abahutu. Wowe waje major, RPA kugira lieutenant Kano, ikugira Kano, ikugira brigadier general, ikugira minister wa defense. Ubu se ujya kwica abo ngabo kuki udahera kuri we mwica wo? Mu gitondo umaze guhaga urahaguruka ufata inzira uragenda. Niyo mpamvu bavuga byose bakavuga ubusa nibigira icyo bikora. So urugamba rero rwo guhagarika genocide rwakurikiwe n'ibyo bikomere no kumaneginga abiciwe n'abishe abantu bombuka bahuza. Ahandi habaye za genocide zakozwe igihugu kikaza kikica abene gihugu bikindi gihugu, ariko yacu aho bereye umwihariko n'abanyarwanda babyutse bica abandi barabamara. Noneho mwibaze umuntu wari mu position yo kugira ngo aba bantu bombi bongere babane. Hari uwiciwe uyu munsi afite imbunda, afite imbaraga kumubwira ngo iyo mbunda akoze ko akazi kayo nakangaka. Hari uwishe nawe wahamutse wumva ko agiye gupfa, kamubwira uti humura nacyuba. Uzi ubwana butoya ababyeyi muri ahangaha, akana kawe gatoya iyo kabonye ikintu kigakanga kirukanka kujya mu maguru. Abishe birukankaga bakwihisha ahangaha ko babaga bazi ko bagiye gupfa. Abishe nabo
nako biciwe nawe agaturuka imbere avuga ati uyu ishyano ryo ryanyici, ugafata n'uyu nguyu ukareba uko managinga abantu bombi kugira ngo babeho. Iyo management RPF yarayikoze, imaze imyaka 32. Rose icyo atatubwiye aha ngaha nuko mu myaka 32 ibyo yabonye guhereza 73 amaze imyaka 32 ari amateka atabibona. Ibyo rero ndabivugira ko nyuma yo guhagarika genocide yakorewe Abatutsi hakurikiyeho imbaraga zo kugira ngo ubumwe bwacu nk'Abanyarwanda bwubakwe kandi ku buryo butajegajega. Hakurikiraho kubaka igihugu cyari cyasenyutse cyavuyeho burundu. Mu gihe cyo kubaka igihugu gitangiye kubakwa, abacengezi babarateye. Murabibuka bagera hano ku Kirenge hano. Minibus ya mbere batwikiye hariya ku Kirenge barayihagaritse ku mangu yihango. Abahutu ni musoke, Abatutsi bashyira mu modoka barayikinga, bashyiraho essence baratwika ku Kirenge hano Cyorongi. Iyo ntambara y'abacengezi irarwanwa nayo irahagarara. Ubwo rero haba urugamba bwo kubaka. Nyakubahwa Minisitiri Mukuru, turabashimira mwese ko muri hano ko mugira uruhare kugira ngo iki gihugu cyacu cyubakwe. Ariko ibi ntabwo byikora. Ko turaha abakiri bato mufite ababyeyi, abakibafite. Abakuru dufite abana, ababafite. Bivuze iki? Iyo uri mu rugo rwawe ukugena umuryango wawe kubaho, nuko uwo muryango ugaragara hanze. Icyo amahirwe rero twagize hano, njye ndabivuga nka wabibayemo mu buzima bwanjye bwose. Kuba afande yarayoboye urugamba, genocide igahagarikwa, ari uyoboye urugamba, uyu munsi akaba tuyobora. Abanyarwanda nuko twirirwa ahangaha, abantu bakirirwa twirwa dusenga, tugasenga, murakirwa kajya kwa runaka, pastor runaka, bishop runaka, ariko Imana mu byo yadukoreye nuko yaduhaye umuyobozi. Duhaye umuyobozi yubaka igihugu. Ahasigaye na hacu kugira ngo tumufashe iki gihugu cyubakwe. Duhaye umuyobozi kuko gihamya kirahari. Iyo turi muri aya mateka y'urugamba na bagenzi bacu bagenda murenza abangaba, hari ahantu hari position yitwa Kabuga, ahantu mujya mwumva habaye santimetero. Aho hantu twumvaga twararwanye naho hantu. Twari twarayoboye umuntu watuzengereje watumaze hari ahantu. Ejo bundi genda ari kumwe na Murenzi bazana umuriyeto nuri aho ngaho, ndi wari watumaze aho hantu. Abakoroneli muri dufite muri iki gihugu n'abagenerali twese twateranire kuri Kabuga turaswa n'uwo muriyeto. Ariko narebye umugabo n'umugabo ngo warakuze, ndamureba ndeba iki gihugu cyacu, ndavuga nako iki gihugu nta kindi gihugu kimeze nk'iki ngiki. Kubera iki? Ubuyobozi. Kansozi iki kiganiro nyakubahwa Minisitiri Mukuru banyakubahwa muri hano, mvuga ngo hano abo duturanye nabo ibintu mvuga si byo mimba, barabivuga ku manywa. Batera intera hamwe zose, FDLR iri hariya bari kumwe nayo ku mugaragaro, na gahunda zabo nuko ariyo bagomba kugarura hano. Ingengabitekerezo bamaze kuyubaka ku buryo buhagije. Ibyo rero bikwiye kugira icyo bitubwira nk'Abanyarwanda, kuko iki gihugu kimaze imyaka 32, ntabwo ari imyaka 32 u Rwanda rumaze gusa, rumaze imyaka myinshi, ariko 32 ni imyaka y'amateka kuri twe nk'Abanyarwanda. Urahunga, washaka gutaha mu gitondo ugataha. Urakosa, washaka gutaha mu gitondo ugataha ugasaba imbabazi ugataha mu gihugu cyawe. Naho kivuzwa uburenganzira bwe byaba kwiga n'ibindi. Ibyo bishobotse
kubera ubuyobozi bwiza nko twabivuze, bishobotse kubera kugira umuyobozi uduhitiramo. Ejo bundi ari hano aduhaye message, duhitemo gutinya ibihano dutanga ubuzima. Kuno guhitamo kwacu kw'Abanyarwanda, niyo mahanga avuga ati turabakumanirije tubashyizeho ibihano, twifata amaboko tuvuge turabigira dutya. Intera hamwe zize zitwiraremo hano. Abatutsi bishwe mu 1994 iyo bashyirwa muri prison bagakatirwa imyaka 32, ubu uyu munsi bakabaye basohoka muri prison bagasanga imiryango yabo. Ariko wapfuye aba yapfuye. Guhitamo kwacu rero kuri abangaba barimo kubaka ingengabitekerezo, barimo kubaka FDLR, guhitamo kwacu nta kundi nuko twugarira igihugu cyacu neza. Izi ministries ziraha n'ibindi bigo biraha, ibyo mushinzwe gukora uko twebwe tubyumva, aho buri muntu ari n'ukurwana urugamba aho ari kandi akarutsinda neza. Urugamba ntabwo ari gufata imbunda gusa ngo tujye ari aturasa. Cyane cyane ministry ya local government, mu baturage aho muri kunzego guhera hasi. Ejo bundi twagiye Nyanza kwibuka umwana umwe w'umusore washyinguraga abantu be, hatanga ubuhamya aravuga ati jewe umuntu wishe mama na papa n'ababyeyi banje n'abavandimwe banje tugiye gushyingura baraha muri isanduka, ati yarafunguwe araza turabana, ndetse n'abatanze ngira ngo nabo bantu aho babashyinguye, ati ubu ngubu ni umuyobozi w'isibo yanjye. Mwumva ibyo bintu ahandi biba ni hehe? Barangiza bakaza bakababeshya, fata abahutu n'udukingirizo. Ariko ibyo bintu ko ari udukingirizo, Kayibanda yarananiwe gufata abatutsi ngo bushyire muri guverinoma y'aba budukingirizo, kuba bavuga ko ari udukingirizo. Habyarimana byaramunaniye, ndetse tuve no kuri FDLR uyu munsi muzashakiremo n'umwe. Muri 90 chairman wa RPF yari Kanyarengwe. Officers twafunguye Ruhengeri, Rizinde, Biseruka, Muvunanyambo. Ranks zatanzwe muri RPA za mbere, ranks zikomeye za mbere, uhereye kuri afande zari ranks 10, member of high command. Biseruka yari member of high command wa 9, Muvunanyambo yari member of high command wa 10. Nibasanze mu ishyamba, sinigeze mba member wa high command. Iyo rank sinanayigira n'uyu munsi, irahari irubashywe. So abantu baretse bakavuga ngo n'udukingirizo, none FDLR ni uko bukingirizo twari bingira nje muri FDLR ingira agakingirizo. Ariko politike ya FDLR se bagucizo si uwo munsi barara bari kuyeho. Ibikorwa ntabwo ari ubukingirizo, ni politike abantu bakora bemera yubaka iki gihugu kandi izagenda isimburana. Nagira ngo rero mu guhina iki kiganiro nongere nsaba abatoya muri hano. Abakuru turakuze, ariko iki gihugu abatoya kiri mu maboko yanyu. Mutazicuza mwagitakaje, mwakirekuye kikagenda mugasanga muri icuza. Njyambwira bagenzi banjye, officers bagenzi banjye, uyu munsi nubwo napfa ibingira nagahinda natwari kuzima hangaha, nagenda neza nemye, kuko ubuto bwanjye narabukoresheje, mukoresha icyo ngoma kubukoresha. Ubuto bwa fande aho yatangiye kutuyoborera afite imyaka ngira ngo 20 na uyu munsi kugeza uyu munsi ntacyo yari regreta ku buto bwe, yarabukoresheje. None mwebwe batoya ubuto bwanyu mubukoresheje nabi, igihugu kikabacika, byazagenda bite? Ari urugero njya nkunda gutanga n'umuntu wari umbwiye, ariko ndarukunda cyane, ariko nsorezaho ngo hari umwarimu w'umuhanga n'umunyeshuri w'umuhanga bagora bapinganwa. Umunyeshuri akabona 95 98, ageze atari uyu mugabo ko yananiye kugira ngo ngeze 100%, reka nanjye uyu munsi mu testing. Aragenda afata kinyugunyugu
aragipfumbatiriza. Ntabwo ati umwarimu ndabizi ko ari umuhanga, ngiye kugitwara mubaze icyo mpfumbatije, namenya ko ari cyo. Hari icyo atari bumenye, nambaza ngo ni kizima cyangwa kirapfuye. Nambwira ko gipfuye ndakirekura, noneho umutsindi. Navuga ko ari kizima ndakica kubera ko kiri mu biganza byanjye, nabwo ndamutsinda. Amugera imbere ati mwarimu mpfumbatije iki? Mwarimu aramureba ati ni ikinyugunyugu. Ati ni kizima cyangwa kirapfuye? Ati ubuzima bwacyo buri mu biganza byawe. So, ubuzima bw'iki gihugu buri mu biganza byanyu, abato cyane cyane, natwe abakuru birumvikana,